Reka nongere mbahikaze bakunzi ba BTN TV muri anti-coronavirus campaign. Anti-coronavirus campaign ni iki? Ni campaign BTN TV yabashyiriyeho kugira ngo dusangire amakuru kuri iki cyago cya coronavirus, agakoko ka corona gatera indwara ya COVID-19. Iyi ni BTN TV, nge ndi Karera Kayura, aho nje muri ya gahunda tumaze nda tuganira tureba imibare yifashe gute, ese turirinda gute, cyangwa se turasavuga gute, ese abanyarwanda gahunda bemo barayumva. Turaza rero gutangira tureba ku munsi wejo kuri update cyangwa se ku makuru agezweho mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Ku munsi wejo mu masaha y'isatatu n'igice nibwo Minisante Rwanda Health yasohoye itangazo rivuga ko hari umunyarwanda wundi wagaragawe indwara ya COVID-19 iterwa n'agakoko ka corona. Indwara ubundi muri rusange yitwa COVID-19 ariko igaterwa n'agakoko ka corona. Itangazo rya ministeri nk'uko ribivuga ravuga riti uyu munsi mu Rwanda habonetse undi muntu urwaye indwara ya COVID-19 cyangwa se coronavirus. Uwo muntu ni umurundi kazi ariko yagaragaye mu gihugu cy'u Rwanda. Kuba yagaragaye mu Rwanda niyo mpamvu abarwa kuri side y'u Rwanda, abantu bataza no kubyitanya mu nyarano babyitanya bavuga ati ubwo kucya tabazwe i Burundi ariko yagaragaye mu gihugu cy'u Rwanda. Uyu munsi hagaragaye undi muntu umwe urwaye coronavirus, bikaba bitumye umubare w'abarwaye coronavirus mu Rwanda ugera ku bantu 8. Bituma abantu bagera ku 8 ku munsi wejo twari dufite abantu 7 ubwo twari hano tubagezaho update ko zigiye zimeze. Gusa umuntu umwe yaje kuba yiyongeraho, uyu ni umugabo w'umurundi imyaka 35 wageze mu Rwanda turutse Dubai yerekeza Bujumbura, yapimwe n'abaganga ku kibuga cy'indege cya Kigali asangwamo ibimenyetso bya coronavirus. Nguko uko bimeze rero, nguko uko update bimeze, ndetse ni nako ku rubuga bagenda bongeraho bareba se abantu bangana gute, bamaze no kubatangaza ko u Rwanda rwamaze kuba rugira undi muntu umwe mushyashya wamaze kwandura indwara ya coronavirus. Ngira ngo murimo murabireba hejuru. Uyu rero ni umurundi ariko kaba yarayisangwa mu Rwanda, niyo mpamvu leta ihora itubuza gukora ingendo za hato na hato. Numva ko no muntu yaraturutse i Dubai, yaraturutse hanze y'igihugu cy'u Rwanda, baza rero kuba musangamo coronavirus COVID-19. Imibare imeze gute ku munsi wejo ubwo twari hano mu masaha mu gitondo nk'izi saha? Twababwira ko abantu bamaze kwandura ari abantu 142,742. Abantu 142,742 kuri uyu munsi ubwo twakoraga update bari abantu 198,736. Ni ukuvuga ngo hagati y'ejo ubwo twababwiraga ku munsi wa mbere mu gitondo ubwo twatangiraga ikiganiro anti-coronavirus campaign, kugeza noneho izi saha nabwo turiho abantu biyongereho mu banduye n'abantu 115,994 harimo n'uwagaragaye mu gihugu cy'u Rwanda. Abantu 115,994 nibo biyongereho, murumva ko numubare munini wa cyane. Hanyuma abapfuyeho bimeze gute, abo cyango yahitanye ku munsi wejo mu gitondo ubwo twari hano twababwira ko imaze guhitana abantu 172,174 ku munsi wejo mu gitondo. Uyu munsi abantu imaze guhitana nko kubona n'abantu 172,989, bivuze ko n'abantu 815 biyongereho ino ndwara yamaze kubihitana mu gihe cy'amasaha 28. Ni abantu benshi cyane. Gusa inkuru nziza ihari ni uko abantu bagera mu 172,779 bamaze kwikira, bivuze ko kuva ku munsi wejo kugeza none ino saha turiho abantu biyongereho ni abantu 2,896 bamaze gukira ku munsi wejo. Nabwo twanabonye yuko Minisiteri y'ubuzima yamaze gutangaza ko abantu 7 bari bayirwaye mu Rwanda bameze neza, aho bari kuvurwa mu kigo cya Kinyinya giherereye mu karere ka Nyarugenge bari kuvurwa, kandi ibimenyetso byabo biri kugaragaza ko hari ikigenda gihinduka, hari improvement cyangwa se hari uburyo bari kugenda bakira ino ndwara. Nguko rero uko bimeze kuri iyo mibare ihari ku gihugu cy'u Rwanda. Gusa ku isi muri rusange indwara irimo iragenda ifata indi ntera. Tureba igihugu kimaze kwandura ino ndwara, igihugu cya mbere ni igihugu cy'Ubushinwa, birumvikana kuko niho COVID-19 yagaragaye mu mwaka wa 2019 mu mpera zwako, ubwo ni mu kwezi kwa 12. Gusa amakuru yagiye hanze
mu kwezi kwa mbere, hanyuma mu kwezi kwa kabiri gushyira kwa gatatu nibwo Minisiteri y'Ubuzima ku isi nako umuryango mpuzamahanga w'ubuzima ku isi OMS watangaje yuko icyo ari icyorezo cyugarijwe isi ari urugamba isi yose igomba kurwanya ku indwara yatangiye mu gihugu cy'Ubushinwa ubu ngubu batakira indwara y'Ubushinwa indwara yakomereje mu gihugu cy'Ubutaliyani ndetse n'i Burayi itakiri indwara y'ibihugu by'i Burayi ahubwo igera no ku mugabane wa Afurika iyi amakuru atari y'abantu bafite ivuga ko ifata abantu bakuze abantu b'abanyabantu bo mu gihugu ku mugabane wa Afurika na bakavuga ati iyo ni indwara ifata abanyaburayi cyangwa se abazungu ayo makuru nayo yagiye anyomozwa n'abantu bagiye bafatwa cyane cyane duhera no mu Rwanda aho yagiye ifata abantu bari no mu myaka imito ya cyane ndetse b'abanyarwanda cyangwa se n'abaturanyi b'abarundi murabizi ko ari n'umugande baje kuba bayisangamo nguko rero uko bimeze hanyuma imibare uko imeze igihugu cyiza ku mwanya wa mbere ni igihugu cy'ubu cy'Ubushinwa nicyo kiza ku mwanya wa mbere wenda tugaruka inyuma turebe kuri ariya mashusho igihugu cy'Ubushinwa nicyo kiza ku mwanya wa mbere hanyuma hariya hari umuhondo n'abantu bashya biyongereho hanyuma hari umutuku n'abantu bashya ino ndwara yabashije kuba ihitana mu gihugu cy'Ubushinwa Ubushinwa nubwo hari amakuru hari yuko abantu bari gukira ariko nubundi ntiyabuze kwa n'abantu kirimo kirahitana nguko uko bimeze za leta zimwe za Amerika abantu imibare irimo iriyongera zahe hose mu Bwongereza imibare iragenda yongera ni nako bimeze mu Rwanda kuko niba mu gihe ku munsi wo kwa gatatu ngira ngo nibwo twatangarijwe umuntu wa mbere wanduye ino ndwara ubu turi ku munsi wo kwa gatatu kwa turi ku munsi wo kwa gatatu bivuze yuko abantu 8 tayamaze kwandura iyo ugiye kureba uburyo abantu bagiye uburyo byagiye bizamuka mu gihugu cy'Ubutaliyani turaza kubaho urugero mu gihugu cy'Ubutaliyani abantu bagiye bikuba inshuro byatangiye ari gake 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 ariko uko abantu batarushaho gufata ingamba kugifatira ingamba niko abantu ino ndwara igende bahita nuko bashyiraho ministeri y'ubuzima igende ishyiraho ingamba abantu bagomba gukurikiza mu rwego kwirinda uko abantu batazikurikiza niko ino ndwara irushaho gufata indi ntera yaba kuba yandura cyangwa se kubo igira gute kubo ihitana hanyuma diagram imeze ite y'uburyo iki cyorezo kirimo kiragenda hari aho ubururu muri kubona ni uburyo abantu bari kuyirwara kuyirwara ntabwo birimo biragabanuka ahubwo birimo birazamuka naho kugira ngo inabahitane nabyo biri kuzamuka nkuko mubona abapfa barazamuka abayirwara nabo barazamuka niyo mpamvu nka BTN TV natwe tuba turi hano kugira ngo dufatanye kuri uru rugamba anti coronavirus campaign dufatanye kurwanya ino ndwara twibukiranya ibyo dusabwa twibukiranya ibyo tugomba kwirinda twibukiranya ibyo bintu byose niyo mpamvu tugiye kwita tujya kureba ese ino ndwara ibimenyetso byayo ubundi nibihe bana bizuminga tunabireba neza cyane ibimenyetso by'ino ndwara ubundi ni ibihe ibimenyetso hari ukugira umuriro guhinda umuriro ukumva ufite umuriro muri wowe ufite umuriro udasanzwe uko hari igihe umuntu agira umuriro arwaye indi ndwara hari abantu barwara gripe mu buzima busanzwe ikabazahaza umuntu ashobora kurwara malaria ariko kubera ko turi muri bihe ukahita wenda wumva ko ari na ndwara guhinda umuriro hanyuma ukagira umunaniro ukabije ukumvurananiwe muri wowe ukumva uri gucika intege ikindi harimo gukorora ukumva ufite inkorora iri kuza ariko ni ya nkorora idasanzwe ikindi ukumva uri kubabara muhogo hahandi wumva umuhogo mu muhogo harimo harakurya utari hari gukarata ukuntu ikindi ukumva ufite ibicurane ukagira ibicurane ukitsamura ukumva ufite amagripe ari biza n'ubundi nayo ubwayo ifata nkuko n'amagripe yandi asanzwe afata ikindi kirimo hari ukugira umusongo ukumva ugize umusonga uko ibiramenyetso bigenda biza uzanya umuriro ufite umunaniro utangiye gukorora utangiye kumva bara mu muhogo utangiye kumva ufite utangiye kugira ibicurane ikintu kiza gukurikiraho ni ukumva noneho ufite umusonga ari naho bitangira kumva uhumeka nabi uguhumeka ukumva bimo biranga ukumva umuhogo ntago mu bihaha ntabwo uri kuzamura umwuka neza urimo urarwana n'umwuka ugira byanga ibyo byose ni imwe mu bimenyetso by'ino ndwara mu gihe ubonye kimwe muri ibyo bimenyetso ihutire kwa muganga ihutire guhamagara 114 hanyuma ikindi dusabwa none turasabwa iki mu gihe tubonye ibyo bimenyetso turasabwa kwishyira mu kato mbere na mbere ibanza wishyire mu kato ubwawe uhamagare 114 barakwitaba twabibageje twabwete twageje kuhamagara iyo ubahamagaye barabanza bakakubaza aho herereye bakakubaza uko umerewe nibo bahita bakubwira no icyo gukora hari igihe bagusaba kwita
witaza abantu ukirinda kujya mu bantu ahubwo ukajya nko mu cyumba cyawe wenyine ukirinda kugira ahandi uhurira n'abandi bantu kugira ngo hato mu gihe waba basanze waranduye utaza kugira uwanduza muri abo bantu bose izo ni zimwe mu ngamba ni zimwe mu byo bakubwira ikindi hagiye bakubwira kujya kwa muganga hari n'igihe bagusaba kuguma aho uri bakaza bakagusangaho hanyuma bakaza bakagupima ibyo rero nibyo ukora hanyuma ni gute dushobora noneho kwirinda ino ndwara uburyo twakwirinda ino ndwara ni gute kubera ko ino ndwara yandura mu buryo bwihuse cyane cyane kandi ahantu abantu bateraniye ari benshi binyuze mu matembabuzi aturuka mu guhumeka gukorora kwitsamura cyangwa se guhana ibiganza n'umuntu wanduye n'ubu ngubu nk'ubu rugero uko nguko mba ndimo ndavuga hari utuntu mutabonesha amaso tuba dutaruka wenda tuva mu kanwa kwanjye ibyo bintu bishobora kuba bishobora kuza byanduye nubango niba nkwegereye niba negeranye n'umuntu gutya tuvugana gutya hari utuntu tuba tutagaragazwa n'amaso y'umuntu avuga tuba dutaruka hari aho biba bikagaragara murabizi ariko n'igihe tutagaragara uko tugenda dutaruka tugwa ahantu umuntu dushobora kugwa ku kuboko kwawe dushobora kugwa ku kintu ku meza nkaza gukoraho ibyo byose niho haviye indwara kuba umuntu wese uje gukoraho mugenge na yinyanduye na washobora kugira gute gufatwa niyo mpamvu dusabwa kugira guhora dukaraba buri munsi turasabwa rero gukaraba intoki buri gihe dukoresha amazi meza ndetse n'isabune cyangwa se tugakoresha ya miti yabugenewe kuko iriya miti isukura intoki ishobora kuhita yica izo mikrobe zose urugero niba navuze twegeranye nkaba mfite iyo ndwara nkaba navuze akaba ari imwe ibintu byagutarukiyeho mu gihe bikuguye mu kiganza ukahita ujya gukaraba ugakaraba wakoresha ya sabune yabugenewe wakoresha iki icyo gihe za mikrobe ubashije kugira gute ubashe kuzica ariko mu gihe udakarabye ukaza kwikora ku munwa cyangwa se ku izuru cyangwa se mu maso ahandi hantu hose ushobora gukura na contact niho hahandi nawe ushobora kuhita wandura niyo mpamvu nanone bahita batubuza kujya gute kwirinda kwikora ku munwa ku mazuru mu maso mu gihe cyose tutakarabye intoki n'amazi meza niyo mpamvu ubwo mwabyumvise impamvu dukwiye kwirinda kugira gute gukora ku mazuru ni ibintu biza tutabiteganyije niyo mpamvu batubwiza gukaraba ni ibintu tudasanzwe tumenyereye ariko turi mu bidasanzwe niyo mpamvu tugomba no gukora ibintu bidasanzwe ikindi kintu twirinda gukora cyangwa se kwitsamura iruhande rw'abandi bantu kuko ino ndwara ntabwo ipimisha ijisho mwakunze kubona leta cyangwa se n'izindi nzego zigenda zishyiraho igihe runaka zishyiraho ingamba zimara by'umweru bibiri na leta niyo yashyizeho kugira ngo imenye se mu by'umweru bibiri ko aribwo ino ndwara ibasha kuba yagaragaye mu muntu turaba tumaze kumenya Rwanda rero ruhagaze gute ese imibare yari miliyongera kugira ngo babone gufata izindi ngamba niyo mpamvu tugomba kwirinda ukora hejuru y'umuntu ushobora kuba nyirwaye ntaragaragaza ibimenyetso nkaba nayanduza abantu ndi gukorora hejuru y'abantu ubundi mu busanzwe mu kinyarwanda cyiza nicyo kinyabupfura nibyo bintu dusabwa niba ugiye gukorora ugomba kwipfuka ku mazuru mu kanwa kugira ngo ugashyiraho ikiganza cyangwa se ugakoresha igitambaro cyangwa se ikindi kintu gishobora gutuma ibyo witsamuye ibyo ukore byose bitagira gute bidasohoka ibyo ni ibyo tugomba kwirinda ikindi kintu twirinde gusuhuzanya barabitubwiye barabitubujije ntitumenyereye biri kudutonga twirinde gusuhuzanya yaba guhoberana cyangwa se gusuhuzanya n'ikiganza nkuko nabigarutseho mbere ibyo bintu ni bimwe bishobora gutuma indwara tuyikwirakwiza ni imwe mu nzira yoroshye gukwirakwiza ino ndwara ugiye kureba bano bantu bose bagiye bandura ni zimwe muri izo nzira byanyuzemo gusuhuzanya guhoberana gukorera kumukorera hejuru kumwitsamura hejuru ikindi twirinde kujya ahantu hateraniye abantu benshi niyo mpamvu dushimira guverinoma y'u Rwanda yafashe gahunda yo kugira bimwe mu bikorwa na bimwe na bimwe bihuramo abantu benshi mwarabibonye amabisi ubungubu za bisi bagenda bahagaze ntabwo bikemewe kugira ngo twirinde izo ndwara mwarabibonye ahandi hantu mu mastade ntabwo abantu bakijya mu materano ntabwo bakijya gusenga kugira twirinde gukwirakwiza iyo ndwara hari ikindi kintu nari mbonye nimugoroba muri gare ubwo imvura yagwaga yabaye nk'aho ituma abantu begeranya mu rwego rwo kujya kugama ubwo leta nayo irareba ubundi ikibazo gikemura nkeka ko nayo amakuru yamaze kubiyamenya ikareba uburyo igikemura mu magare bakaba banongera ahantu abantu bashobora kugama mu gihe ikibazo abantu bagitegereje imodoka kuko transport yacyagoye n'ibiriya modoka yatwaraga abantu bahagaze ubu ngubu bakaba batagihagaze hakaba nta modoka zongerewemo urumva ko ikibazo cya transport n'ubundi kiraza kuguma kugorana hatagizwe igihindutse igishobora no kongera kuba imwe mu nzira zikwirakwizwa zino
y'ino ndwara. Ikindi twongere twirinde gukora ingendo za hato na hato zitemewe. Muri kumva abantu bose banduye yaravuye hano, yaravuye Dubai, yaravuye Burayi, yaravuye izo ngendo zose nizo ziri gutuma iyo ndwara ikwirakura, irakwirikwira. Umuntu yarateze ava mu gihugu kimwe runaka agiye ariko ntabwo yarazi ko ku mugongo we cyangwa se ku kaboko cyangwa se mu kanwa ke ari kugendana n'umwanzi ushobora kuhita yogoza igihugu ahantu hose inzira zose ari kugenda camo, yaba ari igihugu aciyemo, yaba ari inzira aciyemo, kumwe indege zihagara nka za Amsterdam zikongera zigafata urundi rugendo gutyo gutyo, ntabwo yari abizi ko ari kugenda kwirakwiza icyago gishobora guhungabanya isi. Ikindi hamagara rimwe rimwe kane kugira ngo ubashe kuba watanga amakuru, yaba kubu ubonye ukeka iyo ndwara cyangwa se kubwawe umva utangiye kugaragaza ibimenyetso. Reka rero ikigano cyacu cyangwa se fazi ya mbere, epizode yacu ya mbere y'uyu munsi tuyisoreze ahangaha. Turaza kugaruka ku isaha isa sita n'igice nano tureba niba hari andi makuru mashyashya yahindutse, tugaruke nono ku isaha 12 nano tureba amakuru agiye kubarara, tubabwira update, tubabwira turasabwa iki, turirinda iki, dukore iki banyarwanda, banyarwandakazi cyane cyane abantu bari gutega moto, namwe mukurikiza amabwiriza. Twabonye ko ku munsi w'ejo hari aho amabwiriza atagiye akurikizwa. Reka mbashimire nge nari kare akayura, iracyari BTN TV, iracyari anti coronavirus campaign, aho dufatanya hamwe kurwanya umwanzi umwe wa TC ariwe COVID-19.